icyo gihe nari umupapa ufite umuryango ariko nkahisha umugore wanjye wa mbere ko mfite undi mugore wa kabiri nabyaye umwana uwo mwana wanjye kandi nkashaka kumuintegra muri famille ku buryo batazi nkashaka kugira ngo abari uyobora company yanjye kandi umukobwa wanjye nawe akaba ashaka kugira ngo abari uyobora company umukobwa uzwi nabyaye byemewe n'amategeko nawe nkashaka kugira ngo mukinge nzane wa undi ruhani nawe azagira ikintu abonamo muri association urumva nicyo kintu nibwo nitwa Nkote Eugene nkaba ndi umukinnyi wabigize umwuga nkina filime nyarwanda nkaba nyimazemo igihe kirekire nk'imyaka ingahe ugereranyije nabitangiye muri 2006 gatandatu kugeza uyu munsi umaze gukina muri filime nka zingahe ugereranyije ni hafi nka 30 na cyangwa 40 amafilime menshi nakinnye ariko cyane hari rwasa ikigeragezo cy'ubuzima niyo natangireho mu kinyarwanda uko hari izindi nagiye nkina za jenoside z'abazungu bazaga inaha nkurikizaho ya Ryangombe nkurikizaho ya Rwasa nkurikizaho ya Kirara n'izindi nyinshi izindi ntibuka muri izo filime zose wakinnye yamenyekanye cyane ni iyihe bo filime natangireho ya mbere yamenyekanye ni ikigeragezo cy'ubuzima kuko niyo ya mbere filime ya mbere ya kinyarwanda yabayeho Ikigeragezo cy'ubuzima wakinnyemo witwa nde wakinnye Miyero nakinnye ndi pasteur nakinnye uri pasteur nayikinanyemo na ngenzi nyina namo n'uwitwa Wirindahiro ari w'icyo gihe izina ry'ubukinnyi yitwaga Paul na n'uyu muririmbyi Gahongayire bose tunditwe twakinnye icyo gihe muri iyo filime uvuze yuko ariyo filime ya mbere yabayeho y'ikinyarwanda ugereranyije icyo gihe n'ubu ngubu ubona umwuga wa sinema uhagaze gute ngereranyije icyo gihe n'ubu umwuga wa sinema urakataje cyane hari ikintu kimaze kwidevelopa kubera ko icyo gihe twakinaga ari twe twenyine ariko ubu ngubu abantu bose bamaze kubyuka muri sinema ku buryo maze kubona ko abantu bose babyukiye sinema kandi ni byiza ndumva mu myaka iri imbere u Rwanda ruzaba rukataje muri sinema bigoranye cyane kubona umuntu w'umupapa nkawe agaragara muri sinema wabitekereje ute kugira ngo ubashe kwisanga mu mwuga wa sinema kera nkiga muri secondaire nari mwaka wa gatanu nakundaga kureba amasinema cyane ariko nkatoroka nkataha nka saa yine njya muri za sale kureba amasinema niho natangiye kuzikundira ndeba isinema za Lendelo ndeba za Django icyo gihe hari amasinema ya western ya Django Pistoredor ya Ringo Starr ni amafilime menshi y'abakoboyi icyo gihe nizo niho natangiye gukundira amafilime maze gukunda amafilime rero waje kwisanga muri sinema gute nasanze sinema ari nziza kandi sinema ni umwuga mwiza ni umwuga ushaka kwiha discipline ni umwuga wagiye muri sinema abafite izina rikomeye umuntu wese abamuzi muri icyo gihe rero ugomba gufata discipline ntugomba kwiyandarika nicyo cya mbere muri sinema kuko ushobora gukora akantu gato ukaba wishyize ahagaragara umuntu wese ukaba wasebye izina ryawe ukaba ryangije ugomba rero kwitwara na discipline muri filime zose wakinnye filime wakinnyemo ukayikinamo kabisa ukavuga ati aha ngaha rwose aha nanjye naremeje ni iyi bo filime nakinnye neza ni Rwasa kuko niyo na icyo gihe niyo yari ifite za episode ndende nayikinnyemo nanjye numva nishimye kandi nkayikinamo ndi umuntu ukora amanyanga ndi umubyeyi ukora amanyanga n'umuryango wanjye rimwe na rimwe ndanayikurikira nanjye ubwanjye ngaseka ibintu nakoraga kugira wenda ngo ku muntu utarabashije kubona wenda nka filime ya Rwasa kugira ngo tubashe kumwibutsaho gatoya nkuta wa wundi wari uri muri Rwasa sinzi niba ari akantu gatoya wahita ukina ku buryo n'ubuntu uri kukureba aka kanya ahita avuga ati dore wa musaza bo icyo navuga nakinnye nibukiraho icyo gihe nari umupapa ufite umuryango ariko nkahisha umugore wanjye wa mbere ko mfite undi mugore wa kabiri nabyayeho umwana uwo mwana wanjye kandi nkashaka kumuintegra muri famille
ku buryo batazi nkashaka kugira ngo abari uyobora company yanjye kandi umukobwa wanjye nawe akaba ashaka kugira ngo abari uyobora company umukobwa uzwi nabyaye byemewe n'amategeko nawe nkashaka kugira ngo mukinge nzane wa wundi ruhani nawe azagira ikintu abonamo muri ya societe urumva nicyo kintu nyine aho ngaho se byaje kurangira gute bo umuhungu wanjye yaje kwihorera kuko nari narataye nyina naramuteranye muterera iyo nda aragenda arababara aracupira ajya mu giturage ariyandarika noneho mu mwana amaze kuvuka nyina akamutekereza byamubayeho umuhungu wanjye yageze iwanjye amaze kumuha ibintu byanjye nawe arihorera nibwo yanyicishaga umusego arantega ndwaye ibintu arabisigara nabinyaga umuryango Iyo ukina ubuzima nk'ubwo ngubwo muri filime ubuhuza gute n'ubuzima busanzwe nk'umuntu nawe ufite umuryango ubundi iriya filime ni uwayikurikiye neza ni inyigisho kirazira kubyara umwana hanze ngo umuhishe mubyara umwana hanze umuzane umushyire muri famiye bamumenye azagira n'ikintu cy'umugabane azamenya njye rero naramubyaye muhisha umugore wanjye kandi umugore wanjye mukuru nari namubwiye ko nashobora kumuca inyuma kizira ndabimwemeza niho kugira ngatinya umugore wanjye kugira ngo azabimenye ko nabyaye umwana hanze urumva ko ibyo bintu ni ibintu bibaho rwose mu bantu Okay none kuri ubu ngubu rero hari abana batoya bari kwinjira muri sinema naha ngaha tugusanze twabonaga bari gukora casting ni iki wagira inama ku muntu urubyiruko rushaka kwinjira muri sinema uyu munsi bo nagize muri casting nagiye ndebe uko abana bakina dufite abana bafite tala babahanga pe kandi mu myaka iri imbere ndakubwiza ukuri ko u Rwanda ruzaba rumeze nka Nigeria ruzaba rurenze n'ibi byo muri Tanzania tuvuga kuko mu Rwanda dufite umuco tugenderaho dukina uko ukina icyubahiro ukoresha ndumva ugasanga binyuranyije n'ibya muri kiriya gihugu wenda dusoza tugana ku musozo iyo urebye igihe watangiriye sinema n'ubu ngubu ubona hari icyo byakugejeje ku buryo n'ushaka kwinjiramo yavuga ati uyu mwuga nanjye nkugiyemo ushobora kuzantunga bo njyewe nta kintu bintwaye nta n'ikintu byampombejeho ariko njyewe nishimira kubona abana bato bazamuka kuko wenda birashoboka ko ejo n'ejo bundi ntazaba mpari urabona ndagenda mbyina mvamo ariko urubyiruko niruzamuka bizaba binshimishije cyane kandi nshimishwa no kuba ndi kumwe n'abana nigisha mberekera uko bagomba gukina rimwe na rimwe ahubwo bibananira nk'abayobora ugasanga rwose babimenye mu mafaranga wenda wabashije gukorera muri sinema amafaranga menshi cyangwa makeya wigeze kubonamo ni nkangahe icyo kibazo kiragoye nakukikubwira ntabwo na numva kitanshobokera ariko ibyo bibi byose sinema ni umwuga kimwe n'ibindi n'imirimo sinema ni umurimo kimwe n'iyindi witonze ukifata neza ukagira discipline wagutunga rwose urakoze cyane urakoze namwe imana ibahumurize